ijambo mu buzima. Ikintu cya mbere ni amakuru. Buri muntu wese aba akeneye kumenya amakuru y'umwimerere kandi amakuru afite gihamya, amakuru afatika, amakuru nyayo kugira ngo amenye uko bwije n'uko bwakeye n'uko isi yaramutse muri rusange. Niyo mpamvu uzasanga abantu benshi muri twebwe abantu tuba dushishikajwe no kugira ngo tumenye amakuru agezweho. Abenshi muri twebwe dukoresha imbuga nkoranyambaga kugira ngo tubashe kubona amakuru. Abandi tukazikoresha kugira ngo tube ibyamamare kandi tugere n'abantu benshi badukurikirana bigaragare ko twakunzwe n'abantu benshi batandukanye. Ariko mu nzego zimwe na zimwe zitandukanye ku iyi si yacu ziba zigira ngo zitange amakuru atandukanye kandi amakuru nyayo afatika. Ni nayo mpamvu umuntu uwo ari we wese ku iki gihe aba akeneye kumenya amakuru kandi akagera n'aho ayashakira. Iterambere mu ikoranabuhanga rimaze kugera iyo rijya kuba ubu umuntu wese ufite mudasobwa cyangwa se telefoni igezweho ashobora kujya ku rubuga runaka agakuraho amakuru yifashishije ikoranabuhanga. Urwo rubuga ruba rwatangaje ayo makuru iyo rubifitiye gihamya kandi n'uburenganzira. Ayo makuru uba ubonye aba ari ay'ukuri, uba ushobora kuyabwira n'abandi akabagirira umumaro. Ariko hari igihe ufata amakuru ukayashyiraho ngaho nta gihamya afitiye, adafite n'aho yavuye, kugira ngo ukore abantu imitima cyangwa se kugira ngo ugire icyo ugeraho wowe ubwawe ushaka. Iyo ngo bayita amakuru y'ibihuha. Ayo makuru rero akenshi na kenshi twebwe abantu yatugezeho dukunda kuyavumbura tukamenya ko ari ibihuha, nubwo wenda tuyavumbura haciyemo igihe runaka. Ariko tuba tugomba kwitwararika ko ayo makuru y'ibihuha, kuko iyo uyabonye nawe ukagerageza kuyaha abandi uba nawe ufashije wa wundi kwirakwiza icyo gihuha. Amakuru ubonye yose nimba ubona na rwego runaka rubifitiye ububasha rushobora kuba rwayatangaje, irinde kugira abo yamenyesha ngo yakwirakwize, ahubwo ubanze umenye nimba ari ukuri koko. Mu buzima bwa muntu uko ababayeho aba akeneye kugira ngo amenye uko bwije n'uko bwakeye. Hari abantu bumva amakuru bifashishije uburyo butandukanye, ariko ikintu cya mbere ni ukumenya amakuru kandi ukamenya amakuru y'ukuri kandi ukamenya n'ukuntu watanga igitekerezo ayo makuru. Isi ukuntu ibayeho bigaragara yuko amakuru agenda atangwa ari yatuma igenda itera imbere mu biyigize byose. Ni nayo mpamvu nta makuru ariho abantu batuye isi bose byaba bigoranye kugira ngo bagire icyo bamenye, kuko ibintu byinshi urebye bimenyekanira mu makuru. Ayo makuru ni nayo atangwa akagenda agafasha abantu ndetse agatuma banamenya ibintu biboroheye, bitabaye ngombwa ko bakoresha ibya mirenge kugira ngo babe babimenya, kugira ngo babe bava ahantu bajye ahandi, kuko amakuru abasanga aho ngaho. Tumenye igihe rero tugomba kumvira amakuru n'aho tugomba kumva amakuru ahariho, no gushishoza kumenya gutandukanya amakuru nyayo n'amakuru y'ibihuha, kugira ngo twitwararike tumenye igihe n'igihe cyacyo kandi bizadufashe mu buzima bwacu kugira ngo tube tuzi amakuru y'umwimerere. Murakoze mwari muri kumwe na Hamichuti Jacques. Mukomeze kudukurikira kuri YouTube channel, mukora subscribe kugira ngo dushyire ijambo mu buzima muhite muribona. Uyu munsi ijambo mu buzima twabakoreyeho twabakoreye ku makuru. Amakuru niyo ashobora kugufasha kumenya uko ubaho uyu munsi n'ejo hazaza cyangwa n'ejo bundi hazaza. Iyo na makuru umeze nk'aho utazi yuva n'iyubye, niyo mpamvu ugomba kumenya amakuru y'ukuri yize we ugashishoza kugira ngo agufashe mu buzima bwawe bwa buri munsi. Imana ikomeze ibarinde, reka tuzasubira ubutaha. Mukomeze kugira ibihe byiza.